Nyine mu minsi yashize nababwiraga ibya papa birori ukuntu yafashe umwanzuro ugahitse wo kujya gusenga by'agahato. Ko mutangiye guseka se, ngira ngo mwese murabyibuka ibihe bikomeye sivuyemo bya COVID-19. Murebaka ko ubuzima bwari bugeramiwe. Reka rero umugabo papa birori abone gahunda aguma mu rugo imuzahashe, nuko yigira inama yo gushinga resitora. Ariko ubwo nyine aragamije gukwepa kugira ngo areke kwirirwa arebana mu maso n'umugore n'abana, arebe ko nibura yapfa guhumekamo kabiri. Nuko rero papa birori yungura inama, reka sinakubwira ashinga resitora mu mujyi wa Kigali. Namwe murabizi ko kiriya gihe utubari twose twari twarabaye resitora. Kubona icyo kunywa byasabaga ko bagutereka isahani imbere, rimwe na rimwe rwose ugasanga nk'iyo sahane iheruka no kozwa mu cyumweru gishize. Ubwo rero papa birori yaje guhirwa rwose na business ya resitora, ndetse rwose aza no kubyibuha. Umunsi umwe rero reka mama Gasaro ariwe mugore wa papa birori amwaka amafaranga yo kwishyura ubukode bw'inzu babagamo. Nuko papa birori reka sinakubwira ariko nkumura pe, abwira umugore ko nta gafaranga arabona. Sibwo bihinduye isura. Nuko mama Gasaro aramubaza ati se wa mugabo we, kuzinda kugenda amafaranga uko rero yashyirahe? Papa birori rwose nawe ahita amusubiza atazuyaje ati rwose urebye abakiriya barabuze pe. Nuko umugore aramubaza ati se ko mbona wabyibushye kandi uvuga ko amafaranga yabuze? Nuko papa birori arimo kwishima mu bwanwa aramusubiza ati erega wa mugore ndateka ntabura abakiriya nkabyirira da. Niwe mworoheje guseka se, reka nkomeze rwose ntago mbarambira. Buriya rero bari abavandimwe ndabakunda cyane, menya rero mpamvu bitwa kuriya. Sha nyina ako kanya mama Gasaro yahise abirakariramo, nuko afata umwanzuro ukakaye cyane cyane ariko mbese uri ku rwego mpuzamahanga. Mworohemo gato nkomeze. Kuva umunsi rero mama Gasaro yabwiye umugabo we ariwe papa birori ko atazongera kuva mu rugo atamuhaye uruhushya, kandi amumenyesha ko ibya business ya resitora yakoraga atazongera gusunutsa utuzuru. Nuko papa birori aramanjirirwa atangira kujya agenda mu nzira yivugisha. Nyine iyo nyir'urugo yafashe umwanzuro kaba kabaye. Ubwo nyine papa birori yabaye aho atera ikirenge mu cy'abandi bashumeri bose, aho covid rero irangiriye asubira mu buzima busanzwe. Umunsi umwe rero papa birori yaje kwicara atekereza gatatu. Ubwo sinzi ukuntu yadukanye ibintu byo kujya ajya gusenga reka sinakubwira, ariko nyine byari bimwe by'agahararo. Muti byagenze bite rero? Kera kabaye sinzi ko papa birori yabonye mukagitifu anyuze ku irembo azunguza kimero, ndavuga Matayi, Mana ishobora byose, yewe ntawarubara. Nuko nyine papa birori amukubise amazi, amaso amuva mu gihorihori, sibwo atangiye gukanura nk'igihore bakubiteye mu bishyimbo. Nuko papa birori arimunya munya aramwegera niko kumubaza ati se mwerekeje ahwe? Yewe mukagitifu rero nawe suko yaterekaye, reka sinakubwira yiva inyuma murebana ubwuzu n'impuhwe ati papa birori ngiye mu misa ya kabiri. Ubwo se misa iracyabaye mwoka byanjye? Mukagitifu rero mbabwira yari umugore nyine wa gitifu, ariko nyine akaba umugore mwiza mu buranga ndetse n'igihagararo by'agatangaza. Mbese urebye yari yarashavuje abagabo bose bo ku mudugudu, ariko rero ngo ntabyera ngo de, rwose umugabo we yari yararushye pe. Yirirwaga acungira umugore hafi ngo batazamujyana, akaba wa mugani ngo gushaka umugore mwiza buriya ngo ni nko guhinga igiti cy'ipera ku nzira ijya ku ishuri. Papa birori rero amenye ko mukagitifu agiye mu misa ya kabiri nawe aragaruka yihina mu rugo. Nuko mama Gasaro amukubise amaso ati niko se wa mugabo we, ko mbona uje utarwambaye ukaba ukarabye kuba gahu werekeje, komeruka nta gahunda wararanye. Papa birori ati ndekaye wa mugore we, nasanze ibibazo mfite byose muri uru rugo bizakemurwa n'amasengesho. Yewe mama Gasaro yaza kumenya ko ari mukagitifu uzakemura ibyo bibazo. Reka sinakubwira papa birori sibwo akarabye igitaraganya nk'utabariye igihugu. Naho mama Gasaro yumvishe ko umugabo agiye gusenga nawe ati Yesu agira neza pe. Nuko sinakubwira arashyashyana atera ipasi ishati y'umugabo. Ubwo papa birori amaze kwambara arambika inda ku muyaga, yewe sinakubwira amaguru yabangira ingata agenda yihuta kurusha amaguru ya Sarwaye. Yewe dusangaho mutinda yanditse ntirivu. Ubwo nyine papa birori yageze mu nzira abura mukagitifu, nuko aribaza ati se uyu mugura nseza ate? Ariko n'ubundi ubusanzwe mukagitifu yagenda mu nzira ntajya yihuta pe, agenda akaraga ikimero rwose akimbagira nk'inyambo zo kwa Musinga. Gusa papa birori icyo atamenye icyo gihe nuko mukagitifu yari ageze mu nzira bakamuhara ifuti, bigatuma yihuta akagera ku kiliziya kare. Ubwo rero nyine papa birori yarakomeje yerekeza mu misa, ariko nyine agenda atishimye. Kubw'amahirwe rero yaje kugera ku kiliziya asanga koko mukagitifu nabo hari yahamutanze. Nuko reka sinakubwira papa birori si ukuzura umwuka pe, rwose arasenga yiva inyuma. Ubwo rero igihe cyaje kugera padiri abwira abakiriya nako bakristu
mukesha ka nkomeze nuko nyine padre abwira abaje gusenga ati nimugira amahoro ya Kristo abatabizi rero se cyangwa badaheruka mu misa ni gihe muri kiriza gaturika bahoberana bagahana amahoro ya Kristo papa birori rero sinzi uko yaje gutekereza garura kenge awi yewe hago byari byoroshye pe yaje kwibuka ko mu nzozi ze yahoranye igitekerezo cyo kuzahobera mu kagitifu aha sasa rero papa birori arabyitwara mate ubwo rero mukagitifu yari yicaye mu gihande cya gatatu uvuyeho papa birori nawe yari yicaye ubwo mu gihe abantu bari batangiye guhana amahoro ya Kristo bahoberana papa birori nawe yarimo gutambika mu kiriziya yerekezaho mukagitifu yicaye ngo amuhe amahoro ya Kristo mani ishobora byose ese byaje kurangira gutera ntuzacikwe n'igice cya kabiri muragahorana imana n'amafaranga umutuzo n'umunezero